itariki 5 ukwezi n'ukwa kabiri umwaka ni 2026. Ikintu cyitwa urugamba rukomeje gutumbagira imyitwarire y'umutwe wa M23 ikomeje kugaragaza ko uyu mutwe wanangiye wanze kumvira igisirikare cyangwa se ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yuko gufata Uvira bisa nkaho byamaje kugaragaza yuko bidahagije. Umutwe wa M23 kaza guhabwa amabwiriza cyangwa se ukabisabwa n'ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umutwe wa M23 ugasohoka mu mujyi wa Uvira, ariko nyuma yaho ubuyobozi bwa M23 burangajwe imbere na General Sultani Makenga akaza kuvuga ko abinyujije kuri Colonel Nanga, no Colonel Nanga agatangaza ku rubuga rwa X avuga ko nubwo bavuye mu mujyi wa Uvira ariko batishimiye imyitwarire y'ubuyobozi bwa FARDC cyangwa se igisirikare cya FARDC, uburyo gikomeje kwitwara cyane ko ngo byinshi bakora ngo babibwirwa na perezida w'igihugu cya RDC cyangwa se Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma yaho rero umujyi wa Uvira M23 urekuye bakomeje kubona imyitwarire itari myiza by'umwihariko igisirikare cya Kongo, nyuma yuko bagiye batangaza bavuga ko umutekano w'abaturage bari muri uyu mujyi wa Uvira utameze neza. Abaturage benshi bagiye bagaragaza yuko bahohoterwa, abandi bakamburwa ibikorwa byabo, abandi bakagenda bakubitwa, abandi bakicwa by'umwihariko abanyamurenge cyangwa se abakongomani bari mu bwoko bw'abatutsi aribo bitwa abanyamurenge. Bagiye hagaragara amafoto menshi by'umwihariko M23 igenda igaragaza ko itishimiye imyitwarire y'igisirikare cya Kongo, cyane ko ari ibintu byagiye bivuga mu itangazamakuru cyane cyangwa se inshuro nyinshi. Uyu munsi cyangwa se kuri iri joro yari itariki 4 z'ukwezi kwa kabiri nibwo umutwe w'ingabo cyangwa se umutwe wa M23 cyangwa se AFC M23 nibwo watatse Kisangani, akaba ari umujyi uherereye mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'iki gihugu. Bakayatakana imbaraga cyane bakoresheje ibisasu bya kirimbuzi ndetse n'abasore babo bataka ku rwego rudasanzwe, bakaza gukubita ndetse bakanarasa amwe mu madrone akomeye igihugu cy'u Burundi. Nibwo ubuyobozi bwa M23 bwakomeje kugenda buyobora neza igisirikare cyabo, birangira bafashe ikibuga cy'indege cyo muri uyu mujyi wa Kisangani, birangira ndetse n'umujyi bisa nkaho bawigaruriye. Ubuyobozi bw'igihugu cy'u Burundi bukomeje kubangamirwa cyane by'umwihariko cyane ko hari umwe mu mijyi ubuyobozi bw'u Burundi cyangwa se bamwe mu baturage b'u Burundi bakunze guhahiramo cyane, akaba ari umujyi uri nkuko nabivuze uri mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'iki gihugu cya Kongo. Nyuma yuko rero ubu tuvugana uri mu maboko y'ubuyobozi bwa M23 n'igisirikare cyabo, abantu benshi bakomeje kugira impungenge cyane ko n'umwe mu mijyi ikomeye by'umwihariko mu mijyi igera kuri 30 iri mu gihugu cya Kongo, akaba ari umujyi uherereye muri Tishopo, akaba ari intara ari imwe mu ntara ikomeye cyane mu iki gihugu cya Kongo. Abantu benshi bakomeje kwibaza ukuntu M23 iza kuba yarekura uyu mujyi wa Kisangani, cyane ko umwe mu mijyi ubarizwamo ibikorwa remezo bidasanzwe. Abantu benshi bakavuga ati byaze bikunze M23 nyuma yuko yafashe uyu mujyi wa Kisangani haraza kuza kubaho ibintu bidasanzwe by'umwihariko kuri uyu mutwe wa M23. Abandi bakavuga ati ntabwo M23 yafashe uyu mujyi ibyifashishije gusa, ahubwo ngo hari uburyo ngo bakoresheje kugira ngo ingabo z'u Rwanda cyangwa se RDF bakabafasha gufata uyu mujyi. Abandi bakavuga ati ubuyobozi bwa M23 buhora butangaza cyangwa se buvuga ko ntabwo bufashwa n'u Rwanda mu kurwana cyangwa se mu guhabwa intwaro, ahubwo ni mu buryo bwo kurwanya FDLR. Abantu benshi rero bakomeje kwibaza uburyo Amerika ishobora kuza kwitwara kuri iki kibazo, nyuma yuko umujyi wa Kisangani n'umwe mu mijyi idasanzwe by'umwihariko mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, bakaba ari umwe mu mijyi uvamo ibyo bita ngo ni palm oil cyangwa se amapamba. Abenshi murayazi, akavamo bimwe mu biti by'imbaho bita ngo ni mahogani, ni bimwe mu biti bihenda cyane bigura amafaranga atari make cyane by'umwihariko ku mafu iyo bapima ku mafu cyangwa se kuri metero mu Kinyarwanda nk'uko bapima. Ni bimwe rero mu biti bikunze guhenda by'umwihariko cyane ko ari ibiti bikurwa muri uyu mujyi bikambuka imipaka bikajyanwa mu bihugu nka Kenya, Tanzania ndetse n'ibindi bihugu bigiye bikenera ibi biti muri Afurika. Ni bimwe n'ibintu rero byakomeje kugenda bitangaza abantu benshi bivuga tese ko M23 byaba imeze nk'iyiroshye mu mwobo, cyane ko n'umwe mu mijyi bivuga ko uyu mujyi wa Kisangani Amerika yagiye ihakura bimwe mu mabuye y'agaciro ndetse ikakura n'amadiyama yagiye yagendaga ihabwa na Tshisekedi cyangwa se Felix perezida
perezida w'igihugu cya Kongo. Ibi rero byakomeje kugenda bihwihwisa by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga, abandi bakavuga ati uyu mutwe wa 23 uri tayari uriteguye, ati bemeye no kongera gukorana na perezida Paul Kagame, rwose ubu bari kumwe mu buryo buri official. Amerika nayo ati nubwo bafatanye uko ariko kose abantu benshi bategereje kumva nimba Amerika iza kuza gutangaza cyangwa se kugira ikintu ivuga, bakavuga ati wenda Amerika iraza kuza kongera gusaba umutwe wa 23 gusubira inyuma ukarekura umujyi wa Kisangani. Ni ibintu rero bikomeje kugenda bicashara ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko M23 ikomeje kwataka. Ubwo uko bataka bava mu mujyi wa Kisangani, abandi bakavuga ati nibyo koko uyu mujyi wa Kisangani uherereye mu ntara ya Tishop cyangwa se Tishopo, akaba ari imwe mu ntara nazo zikomeye zumwe by'umwihariko mu gihugu cya Kongo, zibarirwamo ibikorwa remezo bikomeye by'umwihariko nkuko nabivuze mu mabuye y'agaciro ndetse n'ibindi bikorwa by'ubuhinzi. Ni imwe mu mijyi rero ukomeye cyane by'umwihariko urimo n'abakomeye, ukaba ari umujyi ufite komine zigera kuri 6, harimo komine ya Rubunga, Kombo, Mangobo ndetse na Kabondo na Kisangani. Nkuko nabivuze ni imwe mu ntara rero ikomeje kugenda tangaza abantu bivuga ati M23 yikozeho. M23 ibintu yakoze ni amabara, ati igihugu cya Kongo ntabwo gishobora kubyihanganira. Hagiye hagaragara amashusho menshi witwa Felix Tshisekedi yurira indege, bavuga ko ngo yaba yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kujya kubwira Trump ko agomba kumufasha mu buryo bwa gisirikare, akohereza ingabo zikaza gukura umutwe wa M23 muri aka gace ka Kisangani. Ni kuvuga ngo bimwe rero mu bintu biri gukomeza gucacira ku mbuga nkoranyambaga biri kuvugwa ko ingabo za M23 nazo zanangiye rwose zidashobora kuva muri uyu mujyi. Abandi bakavuga ati M23 ukuntu imeze muri bungo bimeze nk'intare yashonje, nta kintu ushobora kwibwira nyuma yaho ibonye ko nyuma y'aho barekuriye umujyi wa Uvira bamaze kubona ko nta kintu na gito gishoboka. Ingabo za FARDC cyangwa se ingabo z'igisirikare cya Kongo zagaragaje cyuko bashobora kugarura amahoro, ahubwo bagaragaje umutekano mukeya ndetse no guhohotera abaturage ndetse no kwica abatutsi b'abakongomani. Abantu benshi bakomeza kugenda batangaza ko bavuga ko byanze bikunze umutwe wa 23 twese turategereje ngo turebe ko uyu mutwe wa 23 nyuma yaho ufashe Kisangani ukarafata ikibuga cy'indege. Ubundi birazwi ko nimbura umurwanyi cyangwa se uri kwataka cyangwa se mu Rwanda iyo bamaze gufata ikibuga cy'indege ndetse ugafata n'ibindi bikorwa bikomeye biri mu mujyi, byanze bikunze ngo umujyi uba wawufashe. Niyo mpamvu kuvuga ko gufata ikibuga cy'indege biba bikomeye, ni ukuvuga ngo utangiye gukontorora ibiri mu mujyi mo hagati ku buryo uba wemerewe gukontorora ibiza n'ibisohoka. Niyo mpamvu rero kuvuga ko umujyi wafashwe na M23 ntabwo ari uko wenda ari umujyi wose, kuko abarundi hari agace baherereyemo, agace kitwa Makombo, ni imwe muri komine iherereye muri aka gace ka Kisangani. Biravuga ko bamwe mu basirikare b'abarundi batarahava bose, ngo abenshi bakomeje kurwana umuhenerezo barwanya umutwe wa 23. Ni ukuvuga ngo twese dutegereje kumva ese M23 irakomeza yataka cyangwa iraza kuza gutega amatwi yumve icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisaba, cyangwa nkuko twamaze kubimenyera ko M23 yamaze kugaragaza yuko nyuma yaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibonye ko nta kintu ibafasha, nubwo bemeye kurekura umujyi wa Uvira, ariko ibyo basabye ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukora bakazana bamwe mu basirikare badafite aho bahuriye n'ingabo za FARDC cyangwa se n'ubuyobozi bwa Kongo, ibi bikananira Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abandi bakavuga ati M23 byanze bikunze ubuyobozi bwayo bamaze gufata umwanzuro w'uko bagomba kurangira bafashe igihugu cya Kongo cyose. Ni ibintu rero bikomeje kugenda bigaragara by'umwihariko yuko M23 yamaze kunangira cyangwa se yamaze kubona ko ingabo cyangwa se ubuyobozi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kintu bagomba kubafasha uretse kubabwira gusa ngo kuri ibyo bamaze gufata. Ubu rero kuvuga ngo zimwe muri komine zigera kuri 2 ariyo komine ya Rubunga ndetse na komine ya Kabondo, ni zimwe muri komine zisigaye zitarafatwa muri uyu mujyi wa Kisangani. Bro ikintu kitwa itangazamakuru zose bakomeje gutega amaso cyangwa se guhanga amaso bareba nimba M23 iza kongera ikarekura umujyi wa Kisangani cyangwa se iza kuza gutega amatwi ibyo baza kuza kubwirwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane ko mu Giswahili baravuga ngo ni kunyamaza cyangwa se guceceka mu Kinyarwanda. Amerika isa nkaho yabaye icecetse kuri iki kibazo, nta kindi yatangazaho. Umunyamabanga ndetse akaba na sekretari mu biro by'i Washington muri White House uyu akaba ari nawundi ni Marco Rubio, nta kintu arabitangazaho nandi kintu aravuga, cyane ko bo bagiye batabavuga ko nta kintu bashobora gutangaza kubera ko ngo umutwe wa 23 ufashwa n'ubuyobozi bw'u Rwanda
Rwanda buyobowe na His Excellency Paul Kagame, nyuma y'uko ubuyobozi bw'u Rwanda nabwo bwemeye ko bufite ukuntu bukorana n'umutwe wa 23 ariko ngo atari ukufasha uyu mutwe mu buryo bwa gisirikare, ahubwo ari mu rwego kugira ngo barwanye ingabo cyangwa se inyeshyamba z'umutwe wa FDLR, cyane ko ngo ari zimwe mu nyeshyamba zihungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Ubwo rero dukomeje kureba nimba koko uyu mutwe wa 23 uza kuza kurekura cyangwa se uza kuza gufata utundi duce. Ngiye muri kuva cyangwa muteze amatwi ni Gatete, mu gihe muri kunkurikira kuri Dore Entertainment, nyaboneka niba utarakora subscribe nakubwira ngo nicyo kintu cyihutirwa cyane ko dukomeza kuba updating tubaha amakuru agezweho muri M23 ndetse n'umutekano w'igihugu cya Kongo. Mukomeze kugira